ya gahunda rero n'ubundi turimo uyu munsi yo kugira ngo tubashe kubigisha uburyo umuntu ashobora guteka yibereye mu rugo, umuntu ashobora guteka utuntu tumwe na tumwe, mukaba muri kumwe na Nkubito Olivier. Ushaka kumenya rero ibyo dukora wajya kuri YouTube kuri channel ya Wakera ugakora subscribe, ugakora like ndetse ukanareba, hariho ibintu byinshi cyane kandi tuzakomeza kubereka n'ibindi byinshi cyane. Twebwe umwihariko wacu nuko nta bintu by'ibirungo byandi twita ngo ni bya kizungu bivuye mu mahanga cyangwa se bihambaye tujya dukoresha ibintu abantu bahora babona, ahubwo tukabereka uburyo bashobora kubiteka kundi kuntu. Uyu munsi rero nkuko nyakunda kubabwira, haba hari ibiryo bya mbere hakaba n'ibindi bibiherekeza. Uyu munsi rero turaza kubategurira ibirayi birimo fromage, ibirayi na fromage. Hari uburyo bwinshi bwo guteka ibirayi: amafiriti, amasute, imvange, kubitokosa. Twe twabahitiyemo guteka ibirayi na fromage. Uko iminsi izagenda icuma tuzagenda tubereka ibindi. Nguhaye karibu rero. Nkuko rero nabibabwiye, ni ibirayi na fromage. Dore ibirayi byacu turabifite, twamaze kubihata neza, na fromage turayifite. Hanyuma kugira ngo tuze kubigeraho hari ibindi turifashisha. Dufite persile, tukagira amagi, tukagira n'ifarini, hanyuma dufite n'amavuta. Ikintu cya mbere rero kigiye gukorwa, tugiye kubanza gutogosa ibirayi byacu. Hanyuma ibirayi byacu nibimara gushya, byamaze gushya, nibwo ibibindi byose biraza gukenerwa, biraza gukoreshwa. Hanyuma rero murabibona, ibirayi byacu byamaze gushya, twabitogoshe kandi twashyizemo n'umunyu. Mu kubitogosa twashyizemo umunyu. Icyo rero tugiye gukora, kigiye gukurikiraho, ni ukuvuga ngo tugiye gushyiramo twa duperisile twacu twari twadukase, twongera tudukatamo dutoya cyane. Ka perisile mwibuke ko mu birayi kaba gahumura neza. Hanyuma tumaze gushyiramo perisile, tugiye gufata ya fromage yacu tuyirape. Hanyuma nitumara kuyirapa nayo tuyishyiremo. Hanyuma dushyiremo ya fromage yacu twamaze kurapa. Iyo tumaze rero kwishyiramo muri bya birayi byacu, dufata akamamiyo, hasigaye nta kindi dukora, tukabinomba paka bikamera nk'umutsima. Hanyuma rero nk'uko mubibona, ya pate yacu twashakaga twayibonye. Twayigezeho. Ubwo igisigaye tugiye gutegura ifarini n'amagi. Pate yo twarangije kuyibona. Hanyuma rero ubwo tugiye gufata ya magi yacu tuyamenere
mu ifarini, hanyuma tuyikubite kugira ngo inoge. Hanyuma urabona ko ya magi yacu yamaze kunoga, tugiye gushyiramo amazi makeya. Ugakomeza ukavanga umwanya munini. Murabona ko ya farini yacu imaze gutunganya. Hano rero twakoresheje ifarini ingana n'irobo ndetse n'igice cya litiro y'amazi, hanyuma ibirayi nabyo ni inusu. Ikindi rero nababwira, ibi birayi iyo bigeze hano bishobora guhinduka uburyo bwinshi cyane. Iyi farini ushobora kuyikoresha amata, ushobora gukoreshamo ingano, ushobora gushyiramo ifu y'imigati, ushobora gushyiramo viande hachée. Ibyo ni bimwe ushobora gushyira muri iyi farini kugira ngo utunganye bya birayi byawe. Hanyuma ibi ngibi iyo birangiye, nta kindi usabwa gukora, uba ugiye guha forume bya birayi byawe, uha forume uko ubishaka. Twebwe twahisemo ko turaza gukoresha akaburi. Ni nko gukora amandazi, hanyuma ugashyira muri ya farini yawe, kakajyamo neza. Hanyuma igikurikiyeho ni ugukuramo bya birayi byacu, ukabikuramo neza kugira ngo utajyanaho ifarini nyinshi. Ubitereka ku isahani, hanyuma mu gihe uri kubikuramo ugomba kuba wacamukije amavuta. Biba byiza iyo ushyize ku ipanu, kuko tugiye guhita dushyira mu mavuta. Hanyuma rero amavuta yacu ku ipanu yamaze gushya, tugiye gushyiramo bya birayi byacu, ukabishyiramo witonze. Ukagenda ubigaragura gake gake kugira ngo bitaza gufata hasi.
hanyuma ukagenda noneho ubihindura kugira ngo impande zose zigere mu mavuta. Ubihindura aho bigeze rero murabona ko byatangiye guhindura ibara, ni ikimenyetso cyiza cy'uko byahiye. Ubu igisigaye ni ukubyarura. Nk'uko mubibona rero bya birayi byacu birimo foromaje byarangije gushya. Icyiza ni ukubirisha imboga zisanzwe, ziriya ni imboga za dodo zirimo imiteja, harimo na karoti, ukirinda ko imiteja na karoti bishya cyane. Hanyuma rero iyi ni indyo yoroshye, imwe mu zitekwa nyinshi mu birayi. Ubutaha tuzabereka n'uburyo ushobora guteka ibirayi n'amagi, uburyo ushobora guteka ibirayi mu mashaza, musanzwe mubizi, ariko hari ubundi buryo babiteka mu makoma bigahishwa n'umwuka gusa. Uburyo ushobora guteka amaganda y'ibirayi, ni ukuvuga ngo ibirayi bidahase ukabitekana n'imboga. Murakoze rero, muryoherwe.